If you search the scripture to vindicate your own opinion, you will never reach the truth. Niba ucukumburira ibyanditswe byera kugira ngo bishyigikire ibyo uhagazemo, aho ntabwo wazigera umenya iki? Ukuri. Search in order to learn what the Lord says. Wowe ujye ucukumburira kugira ngo umenye icyo Uwiteka avuga. Sibyo? Aha. If convictions come as you search, if you see that your cherished opinions are not in harmony with the truth, do not misinterpret the truth in order to suit your own belief, but accept the light given. Mugihe cy'ukumbura conviction mu mutima ukemezwa ko, sibyo? Ibyo urimo, ibyo usanzwe wizera, uko usanzwe usenga, amahame usanzwe ugenderaho adahuje n'ukuri. Ngo uramenye ntukagore ku kuri kugira ngo guhure n'ibyo wizera, ahubwo ujye wemera uwo mucyo Imana ikumurikiye. Nibyo? Ujye wemera uwo mucyo Imana ikumurikishirije, nibwo uzagendera mu kuri. Nuko, open heart and mind in order to receive the light, in order that you may see wonderful things in the word of God. Ujye wemera wugurura umutima, wugurura intekerezo, ubwo nibwo uzashobora kubona ibitangaza biri mu ijambo. Mwabyumvise bana b'Imana? Ubwo rero iyo ibyo byirengagije, abirengagiza ibyo nibo basohorerwa n'ijambo ryanditswe muri Timoteyo wa kabiri ibice bitatu ku murongo wa karindwi, ahanditse ngo bahora biga ariko ntibagira ubwo babasha kumenya ukuri. Mbese bijya bibaho ngo bahora biga ariko ntibagira ubwo babasha kumenya iki? Se mwebwe mugira ngo ntibitangaje kubona umuntu yiga asoma Bibiliya akayisubiramo, ariko bamubwira ngo tujye dusenga dupfukamye akavugisha impaka? Sibyo? Niyo bahora biga ariko ntibabasha kugira ubwo bamenya iki? Ntibabasha kugira ubwo bamenya ukuri. Abantu mujye musoma abantu bitwa abafarisayo. Burya abafarisayo si ubwoko, sibyo? Ahubwo yari diparitema y'idini y'ibintu wiga ukagera ku cyiciro cyo kuba umufarisayo. Ubwo rero iyo wumva ngo barwanyaga Yesu, ntabwo babiterwaga no guswa bwo kutamenya ibyanditswe, ahubwo babonaga Yesu ari we muswa utabizi. Sibyo? Babonaga Yesu ari we muswa utabizi. Imirongo bari bayize mu mutwe, amateka bari bayize mu mutwe, ariko ubusobanuro bw'iby'umwuka bukabagenza bute? Bukabayobera. Nibyo? Bahora biga ariko ntibabashe kugira ubwo bamenya ukuri. Ni Timoteyo wa kabiri gatatu karindwi. Noneho reka mbasomere ibyigeze bibaho. Abantu bigeze bayoborwa nako bayobwa no gukomera ku byo bakiriye mbere bitari byo. Yohana igice cya karindwi, turasoma umurongo wa 25 tugere ku murongo wa 27. Yohana ni igice cya 25 nako ni igice cya karindwi, umurongo ni wa 25. Aba nta kindi bazize, mu mutima bari beza, mu ngeso nta kindi banengwaga, ahubwo biziritse ku byo bakiriye mbere, bituma ukuri kubasoma. Ndasoma. Nuko bamwe mu Yerusalemu barabazanya bati, uwo bashaka kwica si uyu, nyamara dore arivugira ku mugaragaro, aravugira ku mugaragaro ko ari ntacyo bamugira. Mbese harya ni ukuri koko abakuru bacu bemeye ko uyu ari we Kristo? 27 mariyo muzirikane, uyu tuzi aho yaturutse, ariko Kristo naza nawe uzamenya aho yaturutse. Reka mbabaze, ibyo bari barabisomye? Impamvu zose zo kumwanga kwari ukumenya aho aturuka, sibyo? Kwanza inama y'itorero yari irimo yo kuzamucurwaho bakamwica, iyo nama bari bayizi,
yuko itoro ryabo rifite uwo rigambanya kuzica bagakomeza kurisengeramo. Si ikibazo iyo nama bayizi, maze rimwe Yesu rero ashe mu minsi mikuru y'ingando arabwiriza i Yerusalemu no rubanda barumirwa bati ni igitangaza. Uyu siwe bashaka kwica? None dore aravugira ku mugaragaro kandi ntacyo barimo kumutwara, batangiye gushidikanya. Harya koko ubu n'abakuru bacu bemeye yuko uyu ari we Kristo? Batanga igihamya rero, uyu tuzi aho yaturutse, ariko Kristo naza ntawe uzamenya aho yageze ate? Ubusobanuro bw'aya magambo muzabusanga mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose, paje ya 457. Haranditse ngo Satani yari yarakwirakwije inkuru y'ibinyoma itagiraho yanditswe ngo Kristo navuka, ngo mbere yuko atangira umurimo we ngo azabura ave mu bantu, none ngo najye gutangira umurimo we ngo agaruka abantu batazi iyo aturutse, mbega utamenya ngo akomoka I Bugesera cyangwa akomoka mu Mutara cyangwa akomoka I Gisenyi cyangwa mu Ruhengeri. Noneho bo kumenya adresi ya Yesu akomoka bibabera ikimenyetso cy'uko ari umunyabinyoma, kandi ibyo bari bashingiye ku kwizera nawe byari byanditswe mu izingo y'abananiye, kuko mu bahanuzi byari byaranditswe n'umuhanuzi nako Yeremiya ngo azitwa umunyanazareti. Siko byari byanditswe ngo azitwa umunki umunyanazareti? Nuko aha azavukirwa naho hari haranditswe mu gitabo cy'umuhanuzi Mika yuko azavukira I Betelehemu. Ibyo gucishwa bugufi kwe byari byaravuzwe muri Mika igice cya gatanu ngo bazakubitisha umucamanza w'Isirayeli inkoni ku itama. Inkoni yo ku itama yari agasuzuguro, sibyo? Byari byarahanuwe ko ibyo byose byari byarahanuwe, ariko Satani abatera kubirenza amaso kuko bo batifuzaga umukiza usuzuguritse atyo, ahubwo bifuzaga umukiza w'umunyacyubahiro ako bishyizemo bituma bayoberwa ukuri. Nibyo rero bana b'Imana, icyo ni ikintu cy'ingenzi ku muntu wese ushaka kugenda neza no guhagarara neza mu nzira y'agakiza.